Gupfuba kwanjye no gupfuburwa kwanjye biri mu ruhande rwawe, kandi nawe ubifitemo uruhare. Niba se ubona uzi ko nkeneye ikintu, kandi nawe ubibona, ukaba uzi ko mfite ibibazo mu rugo bitandukanye, niyihe mpamvu tutabanza ngo tuganire kuri cya kibazo dufitanye imbere y'igihe, tuze kujya muri gahunda y'imibonano twese twamaze gufunga mu mutwe, ntumpfubye nanjye singupfubye? Reka noneho nyibwirire, wowe mugore, upfa ubute? Umugore apfuba ate? Yego. Reka njye nkubwire ukuntu umugore ashobora kuba yapfa. Wenda niba hari igihe wigeze gupfubaho. Oya, sinigeze tubaho. Wenda byanabayeho. Wenda ubu ntugipfuba, ariko byigeze kubaho wigeze gupfubaho. Umbwire uti: "Igihe napfubaga byagenze gutya na gutya." Oya, ni ukuvuga ngo ngewe ubwo igihe napfubaga, ni ukuvuga ngo gupfuba ngewe mbibona mu mpande ebyiri. Gupfuba kwa mbere ku mugore nkubona igihe umudamu yafashe ubwonko bwe akaburundamo ibindi bintu bitagakwiriye kujyamo. Aha, umugore niwe wipfubya rero? Oya, n'umugabo abigiramo uruhare. None se bya bindi umugore yishyize mu mutwe, nitureba tugasanga umugabo hari ibyo yagakemura, reka burya hari ibintu bidakemurwa n'amafaranga. Niba koko mu mutwe yishyizemo igitenge n'isakoshi nziza, ugahita ushaka imibonano kandi uzi ikibazo ko gihari, ntuza ngo uti: "Basi ikibazo gihari ndabizi, ariko ihangane, basi unanyihanganishe," umbwire uti: "Nubwo amafaranga ntayabona uyu munsi, ejo nzayabona, ubwa neza tuzi iminsi nk'Imana." Byibura n'ijambo ryawe ryiza wambwira ryamfasha kugira ngo ya mibonano nze kuyijyamo nanjye nyikeneye, undinde gupfa. Noneho nanjye mbwira, mbaza uti: "Ni ryari wenda umugore yigeze kukubwira turampfubije?" Ngaho nsubiza. Byari byagenze gute? Umugabo apfubye umugore igihe umugabo yashatse imibonano akagera kuri dogere yo hejuru kurusha mugenzi we. Nakomeza tubwire twumve. Umugabo yabishatse cyane, yarembye, wanamuruhije rwose, yabize icyuya. Iyo umugabo burya wamugoye cyane, we ziba ziriho zimanuka, amasohoro aba ariho yicuma yicuma, yamara kugeza akaba nubwo ayakumena ku kibero. Wowe rero sasa ukaza gufata umurego, yewe uruviri rwarangije kuryama, tayari byarangiye. None se Nuko pfuba. Aha, none se niba ubona ntabwo mba nipfubije, burya nawe wabigizemo uruhare, kubera yuko ngewe gupfa k'umudamu mbona, uretse ubwo buryo bwa mbere nakubwiye, ubundi buryo bw'umudamu, niba igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina gitangiye, ubundi umugabo wawe ari tayari akeneye yuko munezerana, urumva ni igikorwa gihuza abantu bombi. Ntabwo ari wowe ushaka kunezeza gusa, si nanjye ushaka kwinezeza gusa, turashaka kunezezanya. Niba mbona umugabo wanjye ashaka, nanjye nagakoresheje uko nshoboye kose kugira ngo nanjye cya gikorwa nkigiremo uruhare. Nshatse kuvuga ngo nagakoresheje uko nshoboye nkabanza nkasa nk'uwihanaguramo gato mu bwonko, nkasa nk'usiba, Ukabyiyibagiza. nkasa nk'ubyiyibagiza, nkavuga ngo: "Okay, igikorwa kiratangiye." Kandi mu kibuga, urabona n'umukino ugiye mu kibuga afite ibindi yishyize mu mutwe, burya aratsindwa, bamwinjiza mu gitego. Nkavuga nti: "Reka nanjye nubwo tugiye gutangira igikorwa, reka nanjye nikuremo bimwe byose byari bimbabaje. Nimara kubyikuramo, nanjye nishakire n'umunezero muri njye. Nishaka nyuma y'umunezero, nishaka nongere murakarire, ntacyo bintwaye, ariko nanjye ngerageze." Ni handi tuzajya mu buriri, nunkoraho nanjye ngukoreho, numfata nanjye ngufate, nitugera no mu gikorwa hagati nirinde kukuvunisha, igikorwa tukigendanemo neza. Hariho abadamu bagera mu buriri bakamera nk'imirambo vyate. Aho rero niho nanjye mvuga yuko hari igihe umudamu nashobora kuba yakipfubya cyangwa se akanapfubya n'umugabo. N'abagabo basigaye mupfuba, n'abagabo murapfuba. Njye naketse yuko Nawe ngiye gukora igikorwa nyamukuru, nkavuga ngo ni umugabo uje kurongora. Aha, dore sasa icyo nari ngiye kuvuga ni iki. Kuvuga ngo umugabo yampfubije, muragenda mukabimurundaho bigahinduka ubuswa bwe. Ha? Yego. Naketse yuko aricyo ushaka kuvuga, ariko noneho ubwo hajemo izindi ngingo z'uko n'umugore ashobora kwipfubya, ubwo abagabo turi abere. Ntabwo abagabo muri abere. Dupfubya. Reka nkubwire ukuntu bigenda rero vyate. Nabanje kuvuga ku ruhande rw'umudamu. Niba umugabo tugeze mu buriri, burya iyo ngufashije nawe bikorohera kuko utamfubye. Uti gute? Niba tugeze mu cyumba nkawukora nawe ukankoraho, nkakwatira, imibonano yajya gutangira sindyame nk'umurambo, ngakora ahantu hose nzi ko nawe nagukora ukanezerwa. Kwibarangura. Kwibara ngo aha, ntacyo bitwaye, umwe yabanza hasi undi akajya hejuru, biroroshye. Noneho muri iki gikorwa cy'imibonano umudamu akagerageza nawe kwirekura. Iyo wirekura umugabo akagukarisa, nawe umukarisa. Iyo wirekuye wikuyemo bya byo mu bwonko, wihanaguyemo bimwe byari bikubangamiye, byorohera n'umugabo wawe atagupfubya, kuko uba woroshye. Icya kabiri kandi uba uri kumufasha. Burya abantu bakorana ari babiri, umwe ahereza undi nk'umufundi n'umwede, iyo bakoranye neza kugikwa inzu wubatse irakomera, kandi ntawe uvunisha undi, n'akazi kaba gake. Dukomeze ubusesenguzi ku gupfa. Gupfuba rero, gupfuba ni kwa kundi umudamu rero agera muri wa mwanya wo gukora imibonano mpuzabitsina, nk'aho yakirekuye ngo yereke umugabo ko nawe yaramukeneye, akagarama ngo kora ibyo ukora vuba umve hejuru. Icyo gihe ntabwo aba apfubye, ntabwo aba yabishakaga, ahubwo Oya, none akoze se ibintu adashaka. Aba atabishaka koko. Noneho sasa apfuba ryari? Apfuba Ryari? Ni uko igikorwa kirangira agasigara abishaka. Ababishaka nyine aba aba yapfubye. Yewe. Nibwo busesenguzi ndashakaga yuko dufocusingaho tukabugwaho. Noneho iyo Uyu mugore ni ugukora imibonano mpuzabitsina, we mugabo ukarangiza, umugore agasigara yashyushye, agasigara agaragurika, anihira, apfuna, yimyoza, akora buri kimwe. Arigwa mu nda. Noneho ni ukuvuga ngo nanone ariko hakabaho n'abagabo nabo ku rundi ruhande rwo Burya cya gihe nicyo nashaka kumubwira. Hakabaho n'uruhande ku badamu rero nabo. Umugabo afite gupfubya umugore kandi umugabo yabigambiriye atese, araje yihuse, asanze umugore muri salo: "Umva nyiramana, ngwino hano nkurikira mu cyumba." Yikojeje mu cyumba, nta gutegura, nta mwira, nta bwakeye bute, asanze irahagaze, ati ryama, akatajugunya ku buriri, akararuriye, aratatse. Ni ukuvuga ngo uwo mudamu ntabwo yari yaba capable yo gukora imibonano mpuzabitsina, ntiyabiteguye, ntiyanabitekereje. Arajya hejuru, wowe narangiza munota umwe wararangije, yambare yigendere. Niko abifata ku ngufu, njye bifata nka rape. Noneho yarangiza gukora ibyo ngibyo, umudamu agasigara ari wese ashatse imibonano. Kubera iki? Umugabo nawe amuvuyeho atabishaka. Ni nka kwa kundi umudamu nabwo ajya mu buriri gukora imibonano n'umugabo, akagenda akigira igufa, akigagaza, gira vuba niryamire, kandi umugabo amara kuvaho, umudamu akongera akabishaka, kongera akamufata. Ugasanga niho njye mbona Niko ko gupfuba rero. Ako niko gupfuba, nkabona rero ariho ruzingiye. Niba uzi ko igikorwa mugiye gukora ari icya babiri, ni igikorwa abantu bagirana, ntabwo ari umuntu umwe ugiye kugikora. Niba ari igikorwa cy'abantu babiri, ni ukubera iki nkawe w'umudamu wemera yuko umugabo wawe agupfubya, kandi uzi ko ari umunezero yaje gushaka? Arashaka yuko umuha umunezero, nawe akaguha umunezero. Reka nkubwire. Washatse ko mukorana imibonano, ukabwira umugore uti: "Oya, tujyane muri douche," sibyo? Mwese mwese mukogana, umwe areba imbumbarugo y'umugabo we, undi nawe areba za nimpa y'umugore we. Byanze bikunze muva muri iyo douche imirego ari yose ku mpande zombi, ari umugore yashyushye, ari umugabo yashyushye. Biteye ihise niba mutagiye muri douche, genda genda nirambike ku buriri uko nakabaye, uze unkuremo imyenda, nuhera ku ngofero ukagera ku ikariso y'imbere. Nka zingahe ubundi twakire telefone? Kuko Fani, icyo kintu cyo gupfuba wa mugani ni nacyo kijya kizana ibibazo mu ngo. Gupfuba rwose. Noneho ahantu naboneye yuko ari ijambo rizwi n'abantu bose, cyane cyane ab'igitsina gore, urabona hariya kwa Rubangura? Ndahabona. Urabizi yuko ari ahantu abagore bakunda guteranira beza. Viateur, iyo nshaka kwirebera abagore beza niho ndi, niho njya kwihera ijisho, kuko mu Tanzania yaravuze ngo "Kuangalia mwanamke ni kusafisha macho," ni koza amaso. Noneho rero hari abana bacuruza mituyu, ndetse n'abacuruza ibinyamakuru, abo turaziranye. Noneho kubera havuzwe yuko kwa Rubangura hari koperative y'abapfubuzi, cyangwa se yitwa ngo Kopfumu, koperative Pfubuka Munyarwandakazi, abo bana iyo mpageze dutera blague, mbita abapfubuzi. Noneho nanjye baragenda basa naho bampindura perezida w'abapfubuzi. Noneho sasa iyo duhari turi gutera izo blague "Bite mwa bapfubuzi mwe," ujya kubona iyo uvuze "Bite mwa bapfubuzi mwe," ujya kubona ukabona abagore abana bakemukiye icyarimwe. Wenda ni nkaho yakavuze ati: "Abantu bavuze koko barahari." B'abapfubuzi se koko barahari? Mbese ubundi abapfubuzi ntibapfubura abapfubye? Eh? Barahari. None rero iyo ubonye abagore nka bane bakebukiye rimwe uvuze umupfubuzi, Aha, utubona ko bakenewe. Ubona barashitutse. Utubona bakenewe cyane. Ukabacaho ukavuga uti: "Abapfubuzi mumeze mutese?" Bati: "Sawa."